Edu Pictures. Quick service, smart and time. Yes, ngira ngo nk'uko mubibona turi mu kazi, turi gufata amashusho ibintu bigiye bitandukanye ahangaha. We are Zara. Byarangoraga abo ngubu kubera kujya muri Zara cyane bavuga shoot iki ngiki, nkamenya agaciro k'ifoto, nsigaye mbikora numva byishimiye. Barambwira mfite amafoto meza nzi kwifotoza, bateye murakoze cyane. Ndashaka kugera kuri bishoboka. Noneho nkuze bambwiye ko bishoboka ko nabo mu modo nyine ko abamodo babaho, ntangiye kubikunda. Ndibuka shoot ya mbere nakoze nabaye nk'usharinga nyine ku ma groups. Ngiye kwactinga mfite akazi aka nkaka bikanunga. Biragoye kubera ko nk'umu actrice nyine buri character ugomba kuyikina. Natangiye nyina ariko ari ibintu ntaramenya. Ikintu cyangoye nabanje kugira isoni. Nka role yari yose wama nayikora ariko yo nishimira cyane. Character yo gukina nsetsa nk'abantu. Amano zacu zo kugira ngo abanyarwanda bamenye niki dushoboye niki dukora. Navuga yuko kugeza izi saha Zara Innovation Group nka company, Zara Films na Zara Fashion Agency nk'ibyiciro tunyuzamo ibikorwa byacu mu buzima bwa buri munsi, tugeze ku rwego rwiza.